Ah, urakoze. Icyo navuga ni uko menya iyo nkuru ntari ndi imbere y'umuganga. Wenda ushaka kuvuga ngo byagenze gute? Nagiye gufata ibisubizo by'ibizamini nari nafashwe, envelope iba ifunze. None ubwo rero ndagenda nicara ahantu, ndabyibuka ndi kunywa agafanta orange gakonje gakonje ku izuba nk'irya saa 9. Nuko ariko nyine njyewe muri kamere yanjye ngira amatsiko. Tuyishwanyuza. Ndicara ndareba, akantu k'amatsiko rero kaba karaje, ndayifata, ndayifungura, ndasoma, ariko nkabona harimo ibiterme bya kiganga, mbona mba simbisobanukiwe, mba ngiye muri Google, nandikamo iyo nteruro yo hejuru yose, kuko yanditsemo ibintu breast carcinoma, ibintu nk'ibyo ntasobanukirwa. Mbishyiramo, ngiye kubona mbona mpita mbona breast cancer stage 2. Mungu wangu, ubwo wicaye wenyine uri ahantu? Nicaye njyenyine na fanta nari maze gusomaho nka kabiri. Singiye kubeshya, kongera kunywaho byarananiye.